Nafunzwe ubu ndafunze. Ubuyobozi bwa bw'umurenge mwabo mvugishije. Urumva namagaye kuri Libu, Libu bohereza abapolisi. Umupolisi arazabwira yewe na komanda ukuriye polisi mu muri Gasabo yamuhamagara amubwira ati ntabwo byemewe gufunga umunyarwanda utayifitiye uburenganzira nta n'icyumwagiza ntabwo byemewe amubwira ati gufungirwa umuntu ntabwo byemewe aravuga ngo njyewe ngo iyi ni apartment yanjye ngo nemewe gukora icyo nyishakamo uyu ni kirenga gadi umwe mu bari bacumbitse muri diplomate apartment iherereye mu mudugudu wa kakarukamba mu kagari ka kamatamo mu murenge wa Kakiru akaba ari mu karere ka Gasabo avuga ko yababajwe cyane no kuba ubuyobozi bw'iyi apartment bwafashe umwanzuro wo kumugira imfungwa ngo mu gihe yarahamaze igihe kingana n'amezi atatu mu gitondo cyo kuri iki cyumweru rwa yarabyutse ngo agiye gufata indege yagombaga kumugeza muri Zimbabwe agashiduka bamufungiranye akagirwa imbohe ubwo ngo impamvu zibi ngo akaba ari ikirahure cyo mu bwogero cyaje kumeneka bakamuca amafaranga 150,000 ndetse ngo muri iki gitondo akaba yari yemeye gutanga sheke kugira ngo kizagurwe ngo ariko nyiri iyi apartment semugaza agasaba abasekirite kumufungirana ndetse bakamubuza no gusohoka ubwo twahageraga twasanze koko kirenga gadi yafungiraniwe kuri portaye ndetse n'itangazamakuru batubuza kwinjira tuganira nawe turi inyuma y'urupangu kibazo twagize mbabantu muri apartment ya diplomat apartment Kacyiru nari mfite indege uyu munsi saa mbiri ubu ngubu tuvuga ni saa 8:50 ndahamagaye barambwira bati ntabwo ugishoboye kugenda impamvu yabaye ni ukubona bamfungiranye ntabwo nemerewe gusohoka byageze nubwo mpamagara polisi baraza babwira umusekirite waha na bosi we barambwira ati mufungure nta munyarwanda yemewe gufunga undi ahabwira ati hari ikirahure kimwe cyo muri dushi cyagize ikibazo ntagavanga atakishyuye Nwese icyo kirahure cyishyurwa ngayo bati 150,000. Nwe ntacyo cyo 150,000. Duhamagara umutekinisiye ubikora aratubwira ngo ni 20. Barangwa ngo kiretse umutekinisiye ngo aje akagikora. Nwese umutekinisiye aje akagikora indege n'undi yansize byayimaze iki. Nageze nubwo mpamagara maje nageze umubwiye mugeni musinyire sheke y'ibyo ukeneye byose ariko undeke indege yo kunsiga uzi kontra zigiye gupendinga bitewe n'uko nagomba kurara nkoza akazi ndangiye Zimbabwe ubu ngubu indege yansize polisi yageze n'ubwiza irabwira ngo bafungure baranga ntabwo amenya ngo ikibyishe inyuma ni iki kurumva nta kugufungirana umusekirite urumva urabona indege imodoka yanjye ntagomba yegereye nasutse burya umusekirite sinzatutse arafunga ndabwira se basi ko nayinsiganyije amafaranga 150,000 amafaranga nishyuye mwayampaye ayo mafaranga wenda nkaheraho nkabaye ibyo mushaka byose bambwira ati twebwe icyo dushaka hamagara umutekinisiye abikora kandi ndavuga umutekinisiye mpamagara arabikora yuko indege yansize si ubundi ko mfite manager mwaretse nka ba manager mukavugana ibintu mukabikora cyangwa ukama abakozi bawe nkabajyana iwanjye kuri company ibintu bigakorwa ariko akazi umuntu yari agiye gukora ntigahagarare ariko ntabwo ubwumvikane bwanze birinze indege igenda iki kibazo usibye kuba polisi yaje bakabitera utwatsi nyiri apartment iwe mwavuganye arahari ari hano mu gipangu ubwo tuvugana nafunzwe ubu ndafunze ubuyobozi bwa bw'umurenge mwabo mvugishije urumva namagaye kuri Libu Libu bohereza abapolisi umupolisi arazabwira yewe na komanda ukuriye polisi muri Gasabo yamuhamagara amubwira ati ntabwo byemewe gufunga umunyarwanda utayifitiye uburenganzira nta n'icyumwagiza ntabwo byemewe amubwira ati gufungirwa umuntu ntabwo byemewe aravuga ngo njyewe ngo iyi ni apartment yanjye ngo nemewe gukora icyo nyishakamo nkunda kujya hanze cyane naba ndi Central Africa ubundi nkaba ndani Kigali ubundi hano ndi Zimbabwe iyo nje rero nishyura igihe kingana n'igihe nzamaramo nimba nzamara igihe kingana n'amezi abiri hano umugana ndishyura amezi abiri nimba nzamara igihe kingana n'ukwezi nkishyura ukwezi edaye twa wumve ko twari twanagiye amasezerano y'uko ninzajya njya gucya nkagenda iminsi itarangiye nzajya ngaruka ntera kuri yayindi nari nsigajemo ariko wumve ngo ikirahuri nicyo cyateje ibibazo ikirahuri kiguze 20,000 kigatuma umuntu asiba indege wari wishyuye itike y'amafaranga angahe urumva barayo madorari na madorari 500 kujya Zimbabwe arere tour
nanarishye amafaranga 500 urumva ubwo na test ya covid ubwo biransaba gufata indi unagize amahirwe rugasanga none uri muzima kuko ni igihe ushobora kugenda nyuma y'iminsi ngo ugasanga abandi nyine nakarengane nakarengane kuvuga ngo aransubiza indege sinzi ko urumva umuntu ugufunga ugufungana ikirahuri cy'ibihumbi 20 ayo mafaranga ukanamubwira utirekanya ubwo ati ntayo nshaka ati ngiye hamagara umutekinisi just kugira ngo agutinze indege yawe aguhagarikise uyoberwa inyunga bifite murero kuvuga ngo azayansubiza ntabwo mbyizeye twifuje kumenya icyatumye ubuyobozi bw'iyi apartement bukora ibi Semugaza yirinda kugira byinshi adutangariza yurira imodoka ye ubundi arigendera mu gihe uyu muturage avuga ko n'ubusanzwe ubuyobozi bwari bwahageze ndetse na polisi ikagera akabitera utwatsi twaje kubikira ku rubuga nkoranyambaga rwa Twitter mu gihe kitarenze iminota 30 habageze uhagarariye polisi ku rwego rw'akarere ka Gasabo ndetse na komanda wa Kakiru n'umukuru w'uyu mudugudu binjira muri iki kibazo ubwo polisi yahageraga bongeye guhamagara uyu mushoramari bwana Semugaza aragaruka hakorwa inama yahejwe mitangazamakuru mu gihe kitarenze iminota 30 polisi ihita yongera irigendera umukuru w'uyu mudugudu bwana George avugana natwe yagize ati hano habaye ikibazo cy'umukiriya umazemo hafi ya mezi 3 muri departement ya hangaha hanyuma yinjiramo yagiranye amasezerano na nyirinzu bavugana ko ibintu byose asanzemo azabisiga nkuko yabisanze yaje kugira accident nkeka ko itamuturutseho amenikira hure cya toilette bamumenyesha akagomba kuzakiriha hanyuma amara kukiriha akabona kugenda kuko yasanze kirimo ikibazo cyaje kuba rero nuko yaje gufata inzira agashaka gusohoka akagenda atishiye ikirahure hanyuma abasekirite bahangaha bakamubuza gusohoka kugira ngo agende atishiye cya kirahure nicyo kibazo cyahabereye rero nawe rero yifashisha guhamagara polisi hamagara DPS wa karere ka Gasabo so nibaye ngombwa ko none twongera tukicicaramo tukareba ko ikibazo kimeze tugashaka umuti wacyo kuri twagikemura murakoze kikimutse gute kugeza ubu ntago arumva neza ko agomba kwishyura ariko aravuga ngo arishyura ikirahuri yamenye nkuko nyine bari baragiranye amasezerano ariko akavuga ko mbere yo kwishyura nyine nzungu nawe yabanza akamwishyura itikeye y'indege yangije kuko yagombaga kugenda mu gitondo saa moya nyine akamusubiza ko atari we wayangije kuko we atubahirije amasezerano y'ibyo bagiranye yagombaga rero kugira ngo yubahirize amasezerano y'ibyo bagiranye hanyuma abone kugenda kuko nta kindi cyo yishyura ikirahure imbere yo kugura itike nta kindi cyari gutuma adasohoka mu nzu ngo agende hari ibyo yafashe nko kuba yagizwe imfungwa muri iyi apartement sinahamya ko bamufungiyemo kuko ntago apartement ntago ari gereza kandi ifite igipangu gikingwa yagombaga kuba arimo imbere hanyuma agahamagara inzego abakumva ikibazo cyabo tukabafasha kugikemura nkuko n'ubu tubirimo ariko icyakarushijeho cyane kugira ngo akore neza nuko yakabanje kuba yararangije amasezerano y'ibyo bagiranye mbere y'uko asohoka kuko ushobora gukora ikosa ukagusha undi mu ikosa ariko ariwe nyirabayazana mu ikosa nicyo aho niho hari ikibazo kiravuga ngo ko amaze ukwezi icyo kirahure cyangiritse kandi afite amasezerano neza ko icyo azangiza azakishyura yagiye kugura itike kugira ngo afate inzira yo kugenda atakishyuye yumva se ziwuhe mu mwishingizi uzakimwishyurira aho niho hari ikibazo yavuze ko yagerageje kubaha sheke burya sheke nayo ni nk'amafaranga ariko ataza gukererwa uru rugendo nubwo indege yaje kumusiga ahangahaza kuba mungamana niza y'uyu mushoramari ibi byo birakwiye ikigaragara arabisa nk'aho bivuga imbere y'itangazamakuru ariko twebwe tuhagera ngirango na DPC wa Gasabo n'uwampamagaye nyirinzu ubwe ni wamusabye ko yamwandikira sheke akamwandikira n'urwandiko rw'icyo gihe sheke azajya kwiroterera umusore ntiyabyemera wakamubwira ngo naze ngo ajyane ngo Kimironko ngo hafite company ngo hanyuma amasezerano bakorana iyo ngiyo kandi ikigaragara we ntiyakodesheje company yakodesheje umuntu umwe nta nubwo arazi ko afite na company kandi ati rero aho inziri kandi aho waraye niho tugomba gukorana ayo masezerano tutagombye kujya za Kimironko handi ikibazo rero cyabaye icyo ngicyo no kugeza n'uyu munota wagiye ubwanjye ndemeza ko mu gihe yaba adafite amafaranga yamukorera sheke noneho icyo gihe cyazagera akajya kurutira amafaranga ariko kuvuga ngo asohoke gusa agende atishyuye ikirahure mu masezerano kandi bigaragara ko azishyura ikintu yangije icyo gihe nabyo twaba dusa nk'aho dukeneye mu mutungo w'umuntu
turasanga ikibazo cy'umutekano hano cyangwa se muri iyi nyubako kigererewe hakibazwa impamvu nyiri apartment cyangwa se apartment yaba adafite ubwishingizi bushobora kuzakavaringa icyaba cyangijwe no mu customer mbere yuko ahutazwa cyangwa se akazamo amakimbirane nk'aya. Ibi bitanze iyihe shusho banyiri ibikorwa bwo mu rwego rwo gukavaringa n'ishusho y'igihugu nyirizina n'umurenge wa Kakiru hagiye gukorwa iki? Ikigaragara tugomba noneho kugushishoza neza. Ese iyi department igomba kuba yujuje iki? Igomba kuba ifite iki? Ese koko agomba kugira ubwishingizi noneho ujemo icyo yangije cyose kikazabazwa ubwishingizi? Ese koko uwinjemo akwiye kwishyura icyo yaba yangije? Ibyo nabyo tukareba umurongo wabyo. Ariko noneho ngo icyo tureba ni amasezerano yagiranye n'uwinjiyemo. Yagiranye amasezerano bavuga ngo aranditse. Biragaragara ko ashobora kuba yanditse nubwo twaza tutarasoma ko tusanze twebwe tuhageze hari inzego za polisi namwe abanyamakuru mwaje uyu mwanya wa none nibwo polisi yemeye gutanga uburenganzira kugira ngo inzego zibanze ziba arizo zinjira mu kibazo nyamukuru ziganiriza abo bantu bombi babikorere raporo hanyuma dushaka igisubizo ibidikemuka tubikemure nihagira ikinana no gukemuka tubare tubijyana mu zindi nzego kuruta uko umuturage wacumbitsemo ari wakwihamagara izindi nzego ikibazo cyaraganirwaho. Ariko ikigaragara cyo nuko yemera ko yabwiwe ko icyakwangirika cyose yakiriha kandi akaba yemera no kukiriha ahubwo ikibazo yemeye kukiriha no kugira igihe cyo kukiriha mu gihe cyo gukererwa kuko arakirihira igihe yaguriye itike kandi noneho akavuga ngo nibanza mwishyura itike ye yayangije nta nubwo turanzi ko anayiguze ariko igisubizo cyakavuze ngo kumaze ukwezi kose ubizi kugomba kwishyura iki kintu ni gute uvuga ko bishyura itike yawe mu munota wakabaye ugomba kuba ugendaho kandi hari icyo wakagombye kuriha utarishye icyo ni cyo kibazo nyamukuru. Kuvuga twabaga muri uyu mudugudu uyu muturage kirenga gade yaragikomeje kugirwa imbohe muri ya apartment arimo guhatirwa gusinya amaraporo utamenye inyandiko zayo n'icyo zigamije. Wewe wamfungira mwamfungira iki tutakubiki umuntu ukora raporo ubundi ubundi bire ariko kugereza yitwa gutya mwayibonye. Okay, none nagiye kamubwira uri umukunga turakora raporo ahandi hatarangwa amasinzi hari kibazo. Ni mu gihe abaturage bavugaga ko uyu muturage ibyo yakorewe ari ihohoterwa rikomeye cyane ndetse ari n'igisebo ku gihugu ngo bitewe n'uko imitangire nk'iyi ya serivisi idahwitse mu gihe dufite inzego zitandukanye z'ubuyobozi yaba urwego rw'ubugenzacyaha ribu ndetse na polisi bakagombye kuba bafashe uyu muturage urenganywa n'uyu mukire nyiri ya apartment ngo ikibazo kikaba cyajyanwa mu nzego mu gihe ngo gikomeje gukorerwa mu bwiru muri ya apartment y'uyu mushoramari ndetse bakanagaragaza impungenge z'uko uyu muturage wagiriwemo imbohe igihe icyo ari cyo cyose uyu mukire ashobora kuba yamugirira nabi bagasaba ko inzego guhagurukira iki kibazo ndetse bakagikurikirana ariko kitarimo kubera muri ya apartment ngo kubera ko ibingibi nabyo babifata nko gusuzugura inzego z'ubuyobozi. BTN TV mu murenge wa Kakiru mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.